Nitwa Uwineza Emeline, nkaba mfite ubumuga bwo kutabona, nkaba ndi umwarimu kuri GS Kabatwa muri segonderi. GS Kabatwa, turakwemera, wadutoje ikinyabupfura, mu baturuta n'abo tungana. Uyu mwarimu Uwineza Emeline dukorana neza, nta kibazo, arasabana nk'abandi, akazi agakora neza nk'abandi. Nubwo mubona afite ubumuga bwo kutabona, uyu mwarimu nkimubona njye nari nzi ko rwose tutabasha gusabana, ariko noneho byarantangaje cyane uburyo yaje ukabona yisanzuye ku bantu. Nitwa Pierre Habanabakize, nkaba n'umuyobozi wungirije ushinzwe amasomo mu rwunge rw'amashuri ya Kabatwa. Hano ni ishuri ry'uburezi bw'ibanze bw'imyaka 12. Dufite amasekisiyo atandukanye, harimo indimi n'ubuvanganzo, tukagira siyanse iyo bita MEG, tukagira ndetse n'iyo bita HEG. Muri iyo yitwa HEG cyangwa HEGER uyu munsi, ndetse dufite n'indimi n'ubuvanganzo, tugira amasomo atandukanye, ariko by'umwihariko uyu munsi tugiye kuvuga ku isomo ry'Igiswahili. Muri iryo somo ry'Igiswahili nibwo twashoboye kuba neza included mu bijyanye n'uburezi budaheza. Uburezi budaheza ndabivuga kubera iki? Kubera ko uyu munsi dufite umwarimu ufite ubumuga bwo kutabona. Uwo mwarimu ufite ubumuga bwo kutabona akaba afite icyiciro cya kabiri cya kaminuza, icyo bita A0 mu Giswahili ndetse n'uburezi, icyo bita Kiswahili and Education. Fata ukuboko, yewe mwami wanjye, kuko inzira ncamo iruhije cyane. Numva amajwi menshi, nkabura iryo numvira, mbona inzira. Nagize ubumuga bwo kutabona mfite nk'imyaka 8, nari naratangiye nka gardienne gutyo bikagenda byanga. Nyuma ngize ubumuga rero nibwo naje gutangira muri Gatagara y'i Nyanza, twizeye umwaka umwe ikigo bahita bakimurira i Rwamagana muri Gatagara, niho nize primaire mpakomeza na segonderi. Nyuma yaho nibwo nize kaminuza nyitangira muri KIE, nyuma bayimurira i Rukara, akaba ariho nasoje amashuri ya kaminuza y'icyiciro cya kabiri. Umuryango rero ni njye wavutse utabonamo, ni ndi n'imfura, mfite ababyeyi bombi, nisanze ari njye njyenyine mu muryango ufite ubwo bumuga. Cut unavailable. Leaving menus. Document 2 dash Word. Document 2. Context menu. Cut unavailable. To move through items, press up or down arrow. T. Leaving menus. Context menu. Dash misspelled Uliopo. Misspelled Matasari left parent. Misspelled Qua. Misspelled Gia. Misspelled Ya. Misspelled. Kubona akazi ntibyari byoroshye, ariko habayeho gukora ikizamini. Nabanje gukora ikizamini na 21 mu mpera, kuko nibwo twari turangije kwiga, nza gutsindwa. Ariko no kugira ngo batwemere gukora ibizami muri REB byari bigoye, kuko abandi baradepoje, natwe tura-applyinga, tuba shortlisted, abandi babaha igihe cyo gukora ibizami. Twebwe biba ikibazo ko twandikiye REB, twandikiye abayobozi bashoboka, bataraduha igisubizo, ko twamaze nk'amezi 3 abandi barakoze ibizami, twebwe tutarakora. Nyuma yaho nibwo twaje gukora mu kwa 12, nza kugira ibyago ndatsindwa, ariko sinacika intege. Nyuma yaho mu kwa 7, mu kwa 8 gutyo, nibwo nongeye kwa-applyinga, mbasha gutsinda, dukora ikizami ho nibura muri REB bari batwumvishe ko natwe dufite uburenganzira bwo gukora ikizami cy'akazi nk'abandi. Nza gutsinda, njya kuri waiting, nkaba narabonye akazi mu kwa 11. Kuba uyu mwarimukazi Uwineza Emerine kuba afite ubumuga bwo kutabona, ndakubwiza ukuri kose ko akora nk'abandi, akora nk'abantu badafite icyo kibazo, ntabwo wabatandukanya. Ngo ngeze muri iki kigo ni amahirwe nagize. Bagenzi banjye bajya bagera ku bigo bakabagora pe. Ugasanga nk'umuyobozi aramubwira ati: "Banza wandike ibaruwa yemeza ko ari bakohereje hano." Ariko ngewe ibyo byose ntabwo nahuye nabyo. Diregiteri twavuganaga kuri telefone ntaraza, nkumva aranyakira neza, ariko nari ntaramubwira ko ntabona. Nanjye ni navuze ati: "Azambone mpageze ndebe réaction agira." Ariko ikintu cyanshimishije ni ko banyakiriye neza. Nageze hano ugira ngo n'ubundi yari asanzwe azi ko ntabona, ampuza n'abandi barimu bagenzi banjye, baramfasha, baranyishimira. Kugeza ubu pe nibo bamba hafi, ari abayobozi nta kibazo, bamfasha uko bigomba, n'abarimu bagenzi banjye tubanye neza. Banyakiriye nyine muri sosiyete yabo, bumva ko nta kibazo, banyisanzuraho, ari inama bayingisha kimwe nk'uko bayigisha n'abandi. N'abanyeshuri rero muri classe, ubwa mbere nkigeramo ntago bikanze, kuko babanje kujya bambona hanze ntarinjira muri classe, ariko ntago babigizeho ikibazo. Uko nabibonye, bumvishe ko byose bishoboka. Nasanze ari umuhanga, kuko bimwe nabonaga afitemo imbogamizi nabashaka kumubaza nkabona yahise abimbwira, ku buryo mu classe yarimo abana baba basubizanya neza, bagasoma igitabo akabasobanurira, mbese ugasanga rwose isomo riri kugenda neza. Kugeza uyu munsi, ubu ngubu ikigo amaze kukimetiriza neza, niko nabivuga. Iyo ashatse gusohoka ave mu ishuri, abaza aho aranyura, akaza akinjira akagera muri salle de professeur aho tuba turi abarimu twese, ugasanga rwose ibintu biri kugenda neza. Ubu turisanzurana, nta kibazo gihaba. Mbese ibyo abantu baba bavuga ntabwo ariko bimeze rwose. Ni umwarimu mwiza nk'abandi, arashoboye rwose. Rero imbogamizi nahuye nayo nkigera hano, n'ubundi urumva ko bavuga ati: "Uzajya mu ishuri gute?" Ariko nanjye nkumva ndi kwitinyamo, kuko nta bikoresho bihagije nari mfite, n'ubu ntabyo ndabona. Gusa hari amahugurwa twari twakoze ya REB, bari bampaye akapositivo, niko ngerageza kwifashisha, ariko nako kagenda gake gake. Rimwe na rimwe nshyiramo igitabo nkasanga yacecetse mashini, nkayoberwa niba yazimye cyangwa niba iri kwaka. Ariko noneho hari akandi gakoresho umuntu ajya ashyira kuri mashini kompiyuta, noneho bikaba byaza muri braille, kuko inyandiko yacu aba ari braille, ho bigufasha kwigisha neza igitabo ukagisoma uko cyagakwiriye, ugisomesha intoki, atari utega amatwi nko muri mashini. Ariko ubwo bushobozi bwo kuba nakigurira ntago mbufite, nk'uko REB yari yatubwiye ko bashobora kuzadufasha, ariko kugeza iyi saha turacyategereje. Bajya batubwira ngo iyo mashini ngo igura 700,000, ariko urumva ko nta bushobozi umuntu aba yakagize. Imbogamizi naje guhura nazo ni ko naje gukundanaho n'umuntu. Burya umuntu agira ibikomere mu buzima bwe. Dukundana igihe kinini kinini gishoboka, ariko nyuma yaho ntibyaba byiza kuko twaje gutandukana ansigiye umwana. Urumva imbogamizi zo kumurera njyenyine, ntamfasha. Oh, noneho n'ikindi kibazo, nta nubwo yamfashije no kuba yamwiyandikishaho. Icyo ni ikintu kinkomereye, ariko kubera kwizera Imana ntekereza ko bizashira. Imbogamizi zo ni nyinshi muri ubu buzima tubamo, ariko Imana yampaye akazi, ntekereza ko bizagenda bishoboka, bikemuka gake gake. Nabaga mpangayikishijwe n'uburyo umwana aziga, na n'ubu ngubu nyine nicyo mba nshyize imbere. Umwana wanjye agomba kwiga neza kandi akiga ahantu heza, nkamwitaho uko nshoboye nk'umumama afite wenyine cyangwa se nk'umubyeyi abana nawe buri munsi. Tukimara kumubona, birumvikana byabanje kudutonda kubera ko twumvaga bidashoboka hano, ariko mu by'ukuri byadufashije guhindura imyumvire y'abantu bari aha ngaha. Guhindura imyumvire kubera iki? Uyu munsi umwarimu ari mu barimu baperforminga kandi neza. Ni ukuvuga ngo ugereranyije n'ibyo umuntu udafite ubumuga n'ufite ubumuga, uko imyumvire y'abantu iteye ku bijyanye n'iyo ngingo, mu by'ukuri uriya mubyeyi ni n'umubyeyi, sinzi niba wenda yabibabwiye, ariko ni umubyeyi ufite ubumuga bwo kutabona, akaba performinga neza ndetse kurusha babandi bafite amaso yombi babona. Icyo ni ikintu twasanze ari igitego navuga ngo Leta y'u Rwanda yatsinze mu bijyanye n'uburezi budaheza. Icya kabiri kinakomeye, hari ukuntu sosiyete nyarwanda ikwiriye guhindura imyumvire mu bijyanye n'iki. Hari ubona umwana afite ubumuga akumva ko atamujyana ku ishuri, ariko uru ni urugero rwiza, ni n'ubutumwa twatanga bw'uko umwana wese akwiriye kujya kwiga, yaba abona, yaba atabona, yaba ufite ubundi bumuga bwihariye, kuko afite icyo yamarira igihugu. Urabona umubyeyi utabona akaba yigisha abana babona bagatsinda neza kurusha abigishwa n'abatabona. Urumva icyo ni ikintu kamwe twishimira, twaratira abandi ko twagezeho. Ibijyanye n'uburyo afashwa, nta bufasha bwihariye budasanzwe, we ubwe ariyadapta kandi bigakunda. Isaha zo kujya mu ishuri ntakererwa. Buriya uko umubona, isaha yo kujya mu ishuri iragera ukamusanga ku muryango, ndetse rimwe na rimwe atangamo abana. Niba atanga abana mu ishuri, urumva abafite target, aba afite n'uko ashaka nawe kugaragaza ko hari ibyo ashoboye. Icyo rero navuga ngo ni ikintu cyo kwishimira, ndetse tukanashima Leta y'Ubumwe yakanguriye buri wese kohereza umwana ku ishuri, apfa kuba afite ubwonko buzima bukora. Izindi ngingo zishobora kudakora, ariko izisigaye zikagirira igihugu akamaro nk'uko namwe mwabibonye. Nk'uko leta natwe yatwitayeho ikaduha uburenganzira bwo kubona akazi cyangwa se no kubona ayandi amahirwe mu byo leta itugomba, ngewe urumva ko mfite ikintu kinkomereye. Niba leta yarangira icyizere ikampa akazi, ariko ndacyafite ikindi kintu kinkomereye cyane. Navuze hejuru ko mfite umwana mutoya, ariko se cyangwa se papa w'umwana ntiyigeze yifuza kuba yamwandikisha. Gusa mbwira ko amwemera, ariko nyine imbogamizi yaje kuba yakanga kumwiyandikisha. Ubu umwana ntabwo afite ababyeyi bombi. Mu ndangamimerere, kandi byagakwiye kuba ariko bimeze. Ariko nigeze gutekereza kujya mu byo mu nkiko, mbona ibintu biri kungora nkanjye njyenyine. Burya biba bisaba n'umuntu ukuba hafi, ko aba ari igikomere wahuye nacyo. Bibaze gukundana n'umuntu imyaka 10, hafi no kubana n'ibiki byose, umuntu akaza kuguhemukira ku munota wa nyuma, noneho n'ibivuyemo ntabe yanabikurikirana, cyangwa se uwo mwana ntabe yamukurikirana. Urumva ko rero nagize ikibazo cyo kuba najya mu nkiko. Ibaze guhagarara imbere na se w'umwana, muri kuburana, mwakundanye imyaka myinshi, nta muntu ukuri inyuma, nta muntu ugufasha, nta muntu ukugira inama ati cyangwa guhumuriza. Niba mugeze mu rukiko akubwira ati: "Wenda si n'uwanjye." Ibyo byose nabitekerejeho. Ibaze ngeze mu nkiko ndi kuburana nawe, akanambwira ati: "Sinemera ko ari uwanjye." Nk'ubwo yaba nkomerekeje cyane, ariko nta muntu nagira wambwira ati: "Komera ku bibaye." Niyo mpamvu nanacitse intege, ndavuga: "Reka murera ahari njyenyine, igihe bizakundira nzahaguruka njye mu manza, cyangwa se mbe namukurikirana, abe yakandikisha umwana." Nabaye niturije gutyo, kuko ntabwo binyoroheye na gato, birankomereye pe. Wenda nk'umuntu utabona, umuntu ashobora gutekereza: se niba afite umwana amufasha gute nawe atabona? Ariko nta birenze. Ubundi umuntu utabona ntabwo ari ukuvuga ko yacitse amaguru cyangwa amaboko, cyangwa se n'ingingo ze zindi zidakora. Imirimo yo mu rugo ndayikorera. Kuba nagira umukozi ni uko nk'uko na mugenzi wanjye wundi udafite ubumuga yagira umukozi wo kugira ngo ajye akora imirimo yagiye mu kazi. Ubundi guteka ndabyikorera, kugira ute, gufurira umwana, kumwambika, byose, buri kimwe cyose ni njyewe ukikora. N'umukozi araza nkamuhemba nk'uko n'abandi bose baza bakabahemba. Gufura ndabikora, gutegura mu rugo, ibishoboka byose nyine ndabikora. Nta murimo ntazi gukora mu rugo, kuko n'ubundi nakuze no mu rugo ari njyewe ubikora, ni njyewe ari mukuru, ni njyewe wakoraga akazi ko mu rugo.